tuyimura none ayijyane muri Canada. We ariko avuga ko ikipe yari yarakubise neza ifite abakinnyi benshi cyane bari hanze umva Basediki avuga ko yari yaratanga amafaranga menshi muri Kiyovu bagiye gukora komite barahisha kubera ubusambo ntabwo ikipe yobora amagambo dore ukuntu bimeze ubundi ikibazo gihari ni kimwe nuko twari tuzi ko ikibazo gihari ni ubugambanyi bwagiye buba muri Kiyovu Sport. Mu by'ukuri ntabwo twatinda kuvuga ko abayobozi ari bo bisenya kubera indonke babuze bajyaga babona. Ntabwo Juvenal yavuyeho kubera ko ashobowe, none se 1-0 birangana. Ntabwo 1-0 birangana. None yoborwa na komite Hemed ntabwo ari umuntu wo gucira komite ya Kiyovu. Aha rero aho bigaragara nta mafaranga bafite. Ikintu ushaka kubabwira nk'umuyobozi mukuru wayikurikiranye igihe cyose, nta muntu utunga ikipe atagira amafaranga. Ibi byo gusudira ntabwo twe tubikeneye muri abagambanyi ni bande ushatse kuvuga. Abagambanyi ni abantu baba muri komite ya Kiyovu bahora bayizungurukamo ntacyo bamaze. Kiyovu irimo irazira komite nyobozi irasira komite nyobozi n'abagambanyi b'abayobozi bari ku mpande badafite ubushobozi bumva ko bagomba kurira kuri babandi basizeho. Kwemedi ari naramwirukanye nabi ntabwo ariko twamwirukanye kugeza n'ubu ngubu aracyasaba guhura na sambure y'inteko rusange y'ababutoye. Ntabwo bari abagabo bashaka ko ahura nayo. Bigeze bamutumira aza imbere yacu nk'abafana batwereka ikibazo afite, hanyuma noneho tumusezerere. muramwisarikije Juvenal kudeta baritora bajya ku ruhande bamwandikira bamwirukana, bakora sensibilisation mu bantu bashyiramo ibintu byo kumuteranya. None biragaragara ko nta bushobozi bafite. muri sarikije Juvenal ku ruhande rwanyu nk'abantu b'umufana. Twasaba Juvenal rero sinzi niba munyumva neza. Turakumva. Icyo twasaba Juvenal ni uko agaruka nk'uko nawe abivuga ko ari umuyovu, kugira ngo agaragaze ko ari umuyovu. Ni uko aza gutabara Kiyovu ugeze akagaragaza ko ari umuyovu nyakuri, azayifata ibyo babesha gafite ikipe dagisi. Arashaka kugaragaza ibyo bakoze byose. Juvenal asaba arashaka kugaragaza amakosa y'abari batamuha umwanya. Yagiye muri asambure baramwirukana kumira kuko ashaka kugaragaza ukuri n'ibisambo. Biriya bisambo rero ntitubishaka abayobozi ko turarenganya badufashe rwose. Urabona dore ikibazo cya perezida mu buryo atamupolitisi avanwaho na ba Karimu, avanwaho na ba Generali. We yaje nyuma yabo araza kuvuga ko Juvenal yasize ikipe mu rwobo. Niba bari bazi ko nta bushobozi bafite, iyo bamurekera iyo kipe noneho ikamunanira akayitanga ku mugaragaro. Natwe Kiyovu ntabwo ari urugo rw'umuntu. Kiyovu ni ikipe y'abaturage. Kiyovu yacu ire mwanya wa nyuma murabizi. Turasaba ubufasha guverinema, minisiteri ya siporo idufashe nk'uko yafashije Rayon Sport. Natwe ibibazo byacu babyinjiremo. Agakaye mufite amanota 8 arabanyuze n'umwanya muri wa nyuma. Amanota 8 kuri 30 nangahe isya. naho umufana naho umugari. N'ahantu umva ikipe irimo iragenda nk'amazi. Ibyo mpora mvuga ari kimaze ibisinangaza ku mbuga zigiye zitandukanye mvuga ngo Hemed agakanya ari ibiro Hemed nk'umuntu kuri abafana ba Kiyovu bamari iki. Ese munyamakuru ari hehe? Ari bigiri inyuma. Ese wigeze ubona byuzaza kugira ngo agire icyo atangaza kuca dukwepa kandi ari udukuriye ari wagombye kugira ngo avuge. Ahubwo ari dukundi twa Juvenal na president ni nta makundi Kiyovu ifite. ngo ari kundi y'abafana nayo. Yego icyo tubasaba nuko bafatanya kugira ngo Kiyovu iva hanze, ariko tureguza umucunguzi wanyu ni uwuhe kugira ngo Kiyovu ibe yahindi ya kera? Umucunguzi wacu ni wadushimishije nawe utamuzi Juvenal nta nundi urarenza iki garafu urarenza iki nuko enough is enough. Komite niyegure kuko nta kishoboye. Nimba komite agenda akaryama perezida akagarama nta kintu aduha na kimwe, ntabwo ahemba, ntabwo akora iki
ikipe zirabaho ni ubushobozi, football ni ubushobozi. Kiyovu nta kindi kibazo ifite, dukeneye ubushobozi. Ntihaze umuntu ushobora kuresista Kiyovu Sport. Murakwiye kuvuga ngo nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame rengera Kiyovu nk'uko arengera andi makipe nk'uko acunguye u Rwanda. Ibyo nawe arabibona. Nyakubahwa perezida wa repubulika dufashe tugusabye imbabazi, dufashe. Abaturage amafaranga afite nayo gutunga umuryango we umugore n'abana be ntabwo ari Kiyovu. Turababaye mani mugiye wageraga rukangaza kuri stade ni ikibazo. David wakigenda ukajya koza amapine muri Canada. Yego ushaka kuba kwavuye muri Canada kara mureba ushaka kuba kwavuye muri nazi mujye ibyo murya ntago mbizi. Yego nawe nahiwe nahiwanyu navuye muri Canada bakoratse yasubiye muri Canada. Ni gute umuntu yego akodesha imodoka akayigwanga ntabashobora kuyikoresha? Ni ikibazo. Azahemba ikipe Niki wasaba Juvenal nk'umuntu watanze ibyishimo aka kanya? Yewe Imana yo mwijuru yamutuzanira ko ryari ko Juvenal aramutse agarutse mu Kiyovu. Yego stade wakongera kuzura abafana bakanya. Ariko mu gihe tukiyoboye kuri telefone, kuri YouTube, ku biro bya wireless. Yego nta mufana muzanya kubona Kiyovu. David yavuye muri Canada aza gusarura ikipe niko nshaka kuvuga ko nta bushobozi bwafite. Nacuruza amapine man. Yego aka kanya amarangamutima ya Kiyovu kuri mwese. Naragiye ngo general yari umukomisiyoneri. Yego ntabwo yerekwa akagenda. Yego yirukanse naga amapine agira injawuro, ipine rimwe ari 25 Yego David nagende yagiye kubaka amazu ye. Abafana ba Kiyovu amarangamutima yanyu mufite y'ibyishimo byanyu muzakura he? Mu perezida wa repubulika adukoreye igitangaza akatuzana Juvenal. Niwe yaza akaza muri stade gusa byonyine. Nazitura Kiyovu yarayiziritse. Inde yaziritse? David naturabarira yiziture. Nayizitura Kiyovu iritwara neza n'ibintu bizira bigaragara amaso yanyu. Ariko no mu bafana banyu barimo bafana ku ruhande rwa Juvenal naho kuri ruhande rwa David. Aba David ntago babura. Kuko umuntu uzi gutanga akantu ku bafana batoya ngo babashe kuza kutwumvisha ko David ari umuntu ukomeye. Ariko we natwe turamwinze twebwe turamwinjiye ati yego asira Canada arabibona David ari mu munsi aratwumva turamwinjiza tubabarire aturatwe Kiyovu. None se wewe yishimye ko Kiyovu ikora inyanya yishimye se ko Kiyovu imera igira kuri mu rwego babateje umukunzi wa Kiyovu babateje umureyo nanone arongera duteje umureyo. Rero twarayirukanye isige cyangwa fresh none kuba David yaraje restaurant niyo mpamvu iri kuzamuka. David rero baramumureyo hubu. David n'umureyo ntago ari umuyovu. Ko twabonye n'umureyo abafana bakomeye ba Kiyovu Sport ko twababuze hano bagiye. Impamvu ni ukubera ko ikipe imeze nabi nawe urabibona. Ariko Juvenal nagaruka ikipe izamera neza. Ciao turagushimira. Ariko ntabwo twamanuka. Ariko David n'umureyo. Ikipe yayifata Kiyovu. N'abantu bazi Kiyovu Sport. Mwigeze mubona Kiyovu Sport igira abafana bangana gutya. Abantu bose bacitse intege bibereye mu ngo, abandi bibereye muri TV, abandi bari mu kazi kabo. Ibyo kureba Kiyovu urakoze cyane. Yeseka tukomeze tubakurikiranire abakunzi ba Kiyovu Sport batangaje bamwe ati David yegure asubire muri Canada agiye gushaka gahunda zigiye zitandukanye ze, ariko kuyobora Kiyovu Sport ngo ntabwo byakunda. Ati Juvenal rwose niwe dukeneye, Juvenal niwe dukeneye. Ikipe ya Kiyovu Sport inganyije na Gorira igitego 1-1 mu mukino wabahuzaga. Kiyovu Sport ifite amanota 8 ndetse Gorira nanone haburaga gato ngo yongere isubire ku mwanya wa kabiri inganya n'ikipe ya APR FC, ariko ubu biracyagumye ku mwanya
wa kane ku rutonde rwa shampiyona. Abayovu mu gahinda kenshi barababaye, abayovu baravuga byinshi bigiye bitandukanye, baratangaza byinshi. Tuzajya tubakurikira Kigali News n'itanu, tuzajya duhari, gahunda zose tuzatora kumwe nawe. Biradushimishije se reba Kiyovu mu mateka ya Kiyovu ntabwo iragiye mu rwego rugeze ahangaha. Birababaje cyane. Urumva ngo perezida ngo yaguze abakinnyi, umukinnyi yaguze n'ututabura mu kibuga. Ni ikibazo. Urakoze cyane. Reka tukomeze tubakurikiranire. Abakunzi ba Kiyovu Sport batangaje bamwe ati David yegure asubire muri Canada, agiye gushaka gahunda zigiye zitandukanye ze, ariko kuyobora Kiyovu Sport ngo ntabwo byakunda. Ati Juvenal rwose niwe dukeneye, Juvenal niwe dukeneye. Ikipe ya Kiyovu Sport inganyije na Gorira igitego 1-1 ni mu mukino wabahuzaga. Kiyovu Sport ifite amanota 8 ndetse Gorira nanone haburaga gato ngo yongere isubire ku mwanya wa kabiri inganya n'ikipe ya APR FC, ariko ubu biracyagumye ku mwanya wa kane ku rutonde rwa shampiyona. Abayovu mu gahinda kenshi barababaye, abayovu baravuga byinshi bigiye bitandukanye, baratangaza byinshi. Tuzajya tubakurikira Kigali News n'itanu, tuzajya duhari, gahunda zose tuzatora kumwe nawe. Biradushimishije se reba Kiyovu mu mateka ya Kiyovu ntabwo iragiye mu rwego rugeze ahangaha. Birababaje cyane. Urumva ngo perezida ngo yaguze abakinnyi, umukinnyi yaguze n'ututabura mu kibuga. Ni ikibazo.